kandi nawe niko umugabo wawe ameze ntuseke. Umunsi umwe afata ikimina ibihumbi 220 uw'ibihumbi 2001. Si kera ayo mafaranga ntiyari menshi, ntiyavagamo n'inzu. Ayo mafaranga nyajana kwa Rando kuwa gatanu nimugoroba. Naje mu gitondo ku cyumweru ngurishije umukandara wo mu pantaro kugira ngo mbone tikingaru. Geze mu rugo mpura n'umuntu nari ndimo ibihumbi 3. Ati narinje gufata twadufaranga twanje. Ntiwagize ngo se fite n'igiceri. Atoya, ati cyo ntakumva cyo nicyo. Ati kimina baguhaye 2020 ndabizi mpa amafaranga yanjye tudaserera. Mbabwira ikintu kimwe, uwo muhungu wanjye wa kabiri n'umwana ugira peti arya amasaha yose abaho. Ubuhamagaye kuri telefone wakumva ari kurya, atangira kurya saa 10 za mu gitondo. Mbese aruhuka kurya ari uko asinziye, kandi naho aryamye mu mufuka usangeyo hatarimo ikijumba, haba harimo ikigori. Iyo hatarimo ikigori haba harimo agahunga. Mbese biterwa n'ibyo barariye muri urwo rugo. Ntashobora kunyurwa, amba mbese ahora n'impungenge hari zuko atahaze. N'ahantu aryamye ugasanga harimo nk'ikijumba yashyizemo mu gitondo akakibagirirwamo. Maze ubwo rero yagiye kuryama, hari indirimbo ihora mu rugo itajihava, ahora ataka ati ndiri kunjya papa we, atindi kunjya papa we. Ubwo duhorana icupa rero ry'amavuta y'ingurube, nuko tugasiga kukada kugira ngo turebe ko yabona ibitotsi, nuko tumutunze. Ubu nigeze manuka munsi y'urugo wacu hari hatuye umusaza witwa Karaveri, kandi pe nari ngiye kwivomera utuzi. Abarambonye ahamagara uyu arutuye hepfo witwa Rukarati ngo mwene nganyira ndaramanutse, murabe mwashyize inkoko zose mu kibuti ngo warahise. Ati mubwire babakobwa mu gishanga bahagarare kubigora aramanutse. Kumbe sinkamenye ko hari icyo nzirasha, kandi koko niko byabaga bimeze. Icyo nahuraga nacyo cyose ntago cyarokokaga, icyarokokaga nicyo ntabonye. Baducukurira imyobo, twara abahungu 4 baducukuriye imyobo, ariko ntago baducukuriye nitwe twicukuriraga. Uwa mbere aracukura bamushyiramo bamukubita isasu, uwa kabiri aramutaba, uwa gatatu nawe aricukurira arangije aryamamo bamukubita irindi, shiraho agataka. Uwa gatatu aricukurira arangije batiryama, araryama nawe bamukubita irindi, shiraho agataka. Ndangije ndicukurira sasa. Aho niho naboneye Imana. Ndacukura Igitabo cya mbere cy'Abami bice 11. Dusome duhereye ku murongo w'9. Igitabo cya mbere cy'Abami turasoma mu bice byaho 11 duhere ku murongo w'9. Nuko Uwiteka arakarira Salomo kuko umutima we wahindutse ukayoba. Uwiteka Imana ya Isiraheli yari yaramubonekeye kabiri, ikamutegeka imwihanangirije ko atazakurikira izindi mana, ariko ntiyumvira icyo Uwiteka yamutegetse. Nicyo cyatumye Uwiteka abwira Salomo ati, kuko wakoze ibyo, witondera isezerano ryanjye n'amategeko yanjye nagutegetse, nukuri nzakunyaga ubwami bwawe mbugabire umugaragu wawe. Ariko kuko ngiriye so Dawidi sinzabikora ukiriho, ahubwo nzabunyaga umwana wawe, kandi nawe sinzamunyaga ubwami bwe bwose, ariko nzamugabanirizaho umuryango umwe kubw'umugaragu wanjye Dawidi na Yerusalemu nitoranirije. Bice 21 muri icyo gitabo cya mbere cy'Abami. Igira imbere gato mu bice 21 dusome duhereye ku murongo wa 27. Nuko Ahabu amaze kumva ayo magambo atanyaguza imyambaro ye, yambara ibigunira, yiyiriza ubusa, yirirwa aryamye ku bigunira,
akagenda abebera. Hanyuma ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya w'Tishubi riramubwira riti, ubonye uko Ahabu yicishije bugufi imbere yanjye, kuko yicishije bugufi imbere yanjye, sinzamuteza ibyo byago ku ngoma ye, ahubwo nzabiteza inzu ye ku ngoma y'umuhungu we. Ubu aba bana b'abami bari kuzira iki? Igitabo cya kabiri cy'Abami ni urupapuro rumwe turambura, igice cya mbere murongo wa 17. Tumva iherezo ry'uyu mwana uko byaje kugenda. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya mbere umurongo wa 17. Bibiliya iravuze ngo bukeye aratanga. Uyu muntu utanze ni umwana w'uriya mugabo witwa Ahabu, nk'uko ijambo Uwiteka yavugiye muri Eliya ryari riri. Maze mu mwaka wa kabiri wo ku ngoma ya Yoramu mwene Yehoshafati umwami w'Abayuda, Yehoramu yimye ingoma ya Ahaziya, kuko nta mwana w'umuhungu yari afite. Mwami wacu atugirire neza. Turasoreza mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abikorino. Ni ijambo ryakunze kugaruka cyane kuri iri torero. Ijambo riri mu bice bitanu, ku murongo waho wa 17. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abikorino ibice bitanu, umurongo waho wa 7, umurongo wa 17 plutôt. Ijambo rivuga ngo umuntu wese. Namwe niko handitse, umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha kandi bahe umugisha rwose. Nabonye abantu binaha ngaha mukunda gutaramira Imana, nabonye abantu binaha mukunda ijambo ry'Imana. Imana izabibahera ingororano. Nkuko bababwiye rero, nitwa Nshimiyimana Jean Pierre, nanjye ndi umuririmbyi muri korali Rabagirana. Wacu ni Igicumbi hariya mu mujyi wa Byumba. Ndi n'umudiyakoni, nkorera hariya muri gare mu cyumba cya nimero ya 8. Tugahungabane wageze iwacu. Ibi bintu njya mbona nabyo mbigiramo ivugabutumwa. Njya nakira abantu benshi bavuye mu misozi, kuko ngende umuvugabutumwa w'umuhamagaro. Ngenda ahantu henshi, tukabura icumbi wageze Ibyumba. Ariko ntuzaze ubaza Nshimiyimana Jean Pierre, mushumba yabibabwiye. Uzaze wibariza Gasongo, ni impamvu z'uburebure murabibona. Uzangeraho bitakugoye cyane. Muhisi n'umugenzi wo muri Byumba wese abanzi ibyo byakozwe n'Imana. Amen. Ndi umugabo rero, ndubatse, mfite umudamu n'abana 5 b'abahungu. Umukuru yitwa Koroneli, umukurikira yitwa Generali, uwa gatatu yitwa Marishali, uwa 4 ni Generali Majoro, uwa 5 ni Liyetona Generali. Duhereze Yesu icyubahiro. Turaho rero tubanye amahoro na Maria Claire. Twahoze tuvugana, arambwira ngo nsuhuze abantu bimuhoza, nimwakire intashyo za Maria Claire. Y'igiciro cyinshi rero, nezerewe kongera kubona korali abategereje. Amahoro y'Imana nabe muri mwe. Ndibuka ibihe byiza twagiranye muri rya joro, kandi burya Yesu hari ikintu yaremye maze kugera Ibyumba. Nzakababwira n'ingaruka. Umwami wacu ahimbazwe. Amen. Dusomye rero amagambo agenda azana ingaruka ku bana ba base bari abami, ariko ngo ntibitwara neza mu mikorere yabo, mu mibanire yabo n'Imana. Bituma abana babo bagira ingaruka zikomeye zitaje gutuma ubuzima bwabo bugenda neza. Kuko rero dufite igiterane kivuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Ryo ni ijambo Yesu yivugiye. Mu isi harimo imiruho y'amoko menshi cyane atandukanye. Hari abantu bafite umuruho w'ibyo wihamagariye,
hari abantu bafite umuruho w'ibyo bahamagariwe n'ababyeyi babo, hari abantu bafite umuruho wa karitsiye batuyemo, hari n'abafite umuruho uyu munsi w'inzu biguriye, hari n'abafite umuruho wa famiye bashatsemo, hari n'abafite umuruho w'amazina biswe, hari n'abafite umuruho w'ubwoko bakomokamo. Ariko imiruho nubwo ifite amoko menshi atandukanye, hari n'abafite imiruho bakomora mu kazi bakora, hari n'abafite imiruho y'uko bavutse basa. Mbese ariko iyo miruho nubwo ari myinshi, turashimira Yesu twebwe twamaze kumumenya ngo iyo umuntu ageze muri we, kuba muri Yesu mubyumve neza bitandukanye no kuba mu itorero. Ushobora kuba mu itorero, ushobora kuba muri korari, ushobora kuba mu mirimo runaka, ariko utaraba muri Kristo Yesu. Ndakwifuriza uyu mugoroba kwinjira imbere muri Kristo Yesu, ibya kera bikakumurukaho, izina ry'Uwiteka Imana rigahabwa icyubahiro. Hari umuntu umwe duherutse kujya gusura, yari amaze iminsi aguze inzu. Iyo nzu ayiguze, kuva yayinjiramo ntiyongeye kugira amahoro. Kuva iyo nzu bayiryamamo, umuruho batangiranye nawo, abana bagahora barwaye, bakoroherwa mama wabo akabasimbura mu bitaro, mama wabo yakoroherwa papa wabo akaba yagiye mu bitaro, umugabo aragenda arakena, no kunywa isukari biramunanira kandi atari afite akazi kabi. Bibaza aho uwo muruho ukomotse barahabura. Ariko turashimira Yesu turebera aho tutareba. Iyo wabanye nawe ntabura kugutabara, iyo wamwiringiye ntabura kuguteturura. Iyo wabanye n'uwo mugabo uko byamera kose ntihabura itandukaniro ku muntu uri muri we imbere. Nuko ahamagara abanyamasengesho, turagenda tujyayo twinginga Imana. Imana iratubwira ngo umuruho bikoreye uri hejuru y'ibyo baryamira. Kumbe iyo nzu niba ari uwayiguze wabishizemo, niba se nawe kuko bayiguze n'uwari warayiguze n'undi wari warayiguze, niba uwayibagurishije nawe ari umuruho watumye ayigurisha, ntumbaze. Dusenga, Imana iratubwira ngo inzira ateze, ngo ariko cyane cyane bifite imbaraga biraho umutwe w'uwo mubyeyi aryama. Umutwe we aho werekeza niho biri. Nuko ati mwabishakiye, atwohereza no mu cyumba cye, twegura ibiringiti n'amatora, turasenga ibintu turabibura. Iryo joro noneho baryamye, ngo atangira kumva umutwe uri kwaka nk'aho bashyize mu mbabura. Mu gitondo ati noneho ko mpfuye se, turagaruka tuti Yesu wadutabaye. Atarega nababwiye ko biraho umutwe we werekera, nuko mwanyumvishe nabi. Ati cyakora nimwanyegera ndaza. Haleluya! Turashimira umwami w'abami uje uduhishurira ibyo abanyabwenge n'abahanga batamenya. Nuko turasenga, bwira abo twari kumwe nimureke tugote iki cyumba dusenge, ibintu byose birimo turabisohora, twinginga Imana. Umuntu umwe aratubwira ati ndumva ngiye gusara, ndumva ndi gushyuha, ni musengere. Turasenga, Imana iratubwira ngo ahahagaze niho ruzingiye. Tuzana ipiki turahinga, dusangamo agahanga k'imbwa. Agahanga tugakuramo n'ikintu kimeze nk'igihu utamenya amoko yacyo, byari bizingiye mu kintu cy'iruhu utamenya ubwoko bwacyo, bizingiye mu kintu cy'igishashi harimo n'ikiringiti. Nuko ibintu turabitwika, tumaze kubitwika Imana iratubwira ngo urugamba rurarangiye, umuruha w'ikiraryo. Yamwe barushe n'abaremerewe, kwa Yesu honyine niho nabonye ushobora kubona uburuhukiro, ibintu bikagenda neza. Abantu benshi bafite imiruho, kandi namwe nubwo mukeye cyane benshi barayifite, byarabananiye, byaranabarenze. Ubu hari umuntu ufite umuruho w'uko areshya, hari umuntu ufite umuruho w'uko areba. Muhammad dufashe kandi atugirire neza, akaba atazi icyo azira, kumbe hari icyo azira. Yego se, ubu hari impamvu ureshya icyo, hari impamvu ufite ibiro bikeya kandi urugo rwawe nta kintu kibuzemo, nta kutagize ngo ubyibuhe nk'abandi byaranze. Hari impamvu abana bawe baba banyuma ku ishuri kandi wabashyize mu mashuri ahenze, ubashakira n'abakoca bo kubakoca biranga bifata ubusa. Reka da, hari icyo uzira.
ariko umwami w'abama guhishurira icyo uzira muri iri teraniro. Hari impamvu ucuruza ugahombera bikaguhombera ubireba, kandi utanariyeho n'irindazi rya senkani, ukarangura avoka zikaboreraho zose, kandi uwo mwaranguye ku giti kimwe wagacuruza bigakunda. Ubu hari impamvu bakurambagiza madamaze, ugaheruka bakurambagiza ukumva bijyaniye abandi. Hari impamvu byarupfusha, hari impamvu usama zivamo, hari impamvu wabuze urubyaro, hari impamvu umutware wawe arwara igicuri, hari impamvu umwana wawe yasaze, hari impamvu iri inyuma y'ibyo byose, ariko data ku ruhuru uwo mu ruho mu izina rya Yesu. Nde wakiguyemo ni runaka, hari impamvu iri inyuma y'ibyo, ariko data gusobanurira icyo uzira. Nanjye narifite icyo nzira, nubwo nakorera miliyoni cyaraziraga kugira ngo nyararane mu mufuko, kandi nawe niko umugabo wawe ameze ntuseke. Umunsi umwe afata ikimina ibihumbi 220, uw'ibihumbi 2001, si kera ayo mafaranga ntiyari menshi, ntiyavagamo n'inzu. Ayo mafaranga nyajyana kwa Rando kuwa gatanu nimugoroba, naje mu gitondo ku cyumweru ngurishije umukandara wo mu ipantaro kugira ngo mbone tiki ngarura. Ngeze mu rugo mpura n'umuntu narindimo ibihumbi 3, ati narinje gufata twadufaranga twanjye, ntiwagize ngo se mfite n'igiceri. Atoya, ati icyo ntakumva cyo nicyo, ati kimina baguhaye 2020 ndabizi, mpa amafaranga yanjye tudaserera muri iki gitondo. Hari impamvu mu rugo rwawe rero hatavagamo induru. Yesu ashimwe cyane. Aturayama kandi simva hano yajyanye, yari ifite inkweto naguze ibihumbi 18, amafaranga y'icyo gihe yari menshi, nizo ziri kugura ibihumbi 100 uyu munsi. Nuko aravuga ati rero nguhaye iminsi 3 utarayanzanira nzazigurisha nikuriramo amafaranga yanjye. Nuko inzo naguze 18 bazitwarira 3. Ntiyakubwiye ngo ikote barimwibiye ku kazi, reka da, bari mutwariye aho yari yanyweye kunywa, yabuze icyo yishura bararijyana. Ntakongere kukubesha ngo ni igare ryamutuye, umuntu agushitama gusara, ni ikofe bamuteye. Ubu twakubitwaga buri munsi, gereza twari tuzifitemo amadosiye, ariko hareruya, uyu Yesu mbabwiriye umuntu ari muri we imbere ngo ibya kera biba bishize. Yamamagaye 2010, nari maze gufunga inshuro 11, ariko ndashimira Yesu kuva ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2010 habe na invitation isa na convocation irongera kugera mu rugo rwanjye, kubera ko Yesu ari umwami ubakijije abamukijije. Mwamufashije tukamuhereza icyubahiro. Ibi bintu ntago muri kubyumva, mwararushye ndabizi, mwumvishe byinshi ndabizi, nanjye twari kumwe aha ngaha, ariko reka mbabwire ikintu kimwe. Uwo muhungu wanjye wa kabiri n'umwana ugira peti, arya amasaha yose abaho. Ubuhamagaye kuri telefone wakumva ari kurya, atangira kurya saa 10 za mu gitondo, mbese aruhuka kurya ari uko asinziye. Kandi naho aryamye mu mufuka usanga iyo hatarimo ikijumba haba harimo ikigori, iyo hatarimo ikigori haba harimo agahunga, mbese biterwa n'ibyo barariye muri urwo rugo. Ntashobora kunyurwa, amba mbese ahorana impungenge hari z'uko atahaze. N'ahantu aryamye ugasanga harimo nk'ikijumba yashyizemo mu gitondo akakibagirirwamo, maze ubwo rero yagiye kuryama hari indirimbo ihora mu rugo itajihava, ahora ataka ati ndiri kunjya papa we, atindi kunjya papa we. Ubwo duhorana icupa rero ry'amavuta y'ingurube, nuko tugasiga kukada kugira ngo turebe ko yabona ibitotsi, nuko tumutunze. Ariko ikintu nabonye ijambo ry'Imana ndiritera ivutu. Ijambo ry'Imana niritera ivutu. Haleluya. Hahirwa barifite muri bo rigwiriye. Mwamahimbazwe. Muhumure simvuga byinshi, reka mbabwire gusa icyo uzira. Narindi kukubwira nanjye icyo naziraga. Yesu ashimwe cyane. Kugira ngo mve kwa Rando ngurisha umukandara n'inkweto zibigenderamo,
nkicara nkakora imibare, ibi bintu bizagenda gute? Kumbe hari icyo nzira ntazi. Tega amatwi nkubwire nawe hari ikintu uzira, ariko muri iri jambo ry'Imana ukuremo icyo uzira. Ushobora gusanga urazira papa wawe, ushobora gusanga uri kuzira nyogokuru wawe, ushobora gusanga uri kuzira mama wawe, ariko iyo umuntu ageze muri Kristo mindani, ibya kera byo muri famiye bivaho, ibya kera byo muri karandezi wabo Yesu akata iyo migozi, umuntu agahinduka muzima, akaba muzima da. Ubu nigeze manuka munsi y'urugo wacu, hari hatuye umusaza witwa Karaveri, kandi pe nari ngiye kwivomera utuzi. Abarambonye ahamagara yari utuye hepfo witwa Rukarati, ngo mwene nganyira ndaramanutse, murabe mwashyize inkoko zose mu kibuti, ngo warahise. Ati mubwire babakobwa mu gishanga bahagarare kubigora, aramanutse. Kumbe sinkamenye ko hari icyo nzirasha, kandi koko niko byabaga bimeze. Icyo nahuraga nacyo cyose ntago cyarokokaga, icyarokokaga nicyo ntabonye. Kumbe hari ikibyihishe inyuma ntazi. Umwami adufashe kandi atugirire neza. Ariko rero ngo ibya kera iyo bimaze kuva ku muntu, ubu ndashimira Imana Data wa twese wo mu ijuru. Ubu muri iyo karitsiye navugirizwaga induru, ubu ngewe mujyanama, ibyananiranye ni ngewe bahamagara. Bakozi b'Imana, reka mbabwire, mwene data avuye ahangaha tubwira ko yajyaga aza gushaka umunezero, n'ahangaha yaje kubyina. Twebwe uretse n'ibirenze no kubyina twarabigerageje. Yesu ashimwe cyane. Ubwo ababyeyi bacu bamaze gupfa, tukiri abana batoya cyane, nibwo natahutse avuye mu gisirikare, sanga iwacu habaye ikirani, abana tuvukana bose babaye abajura. Mushiki wanjye wabaga mu rugo, sanga ariwe muyobozi uyoboye indaya mu karere ka Gicumbi, yaziyoboye imyaka myinshi, abivuyeho ejo bundi nawe Yesu amuhamagaye. Nyumvira nawe urwo rugo navukagamo, vuga ngo naho Gasongo wari amabuye. Ngeze mu rugo sanga ubuzima ni hatari, nuko natangiye kwiba. Icyo muye nacyo singisige, nyamara nanjye ntabwo yari ngewe, cyari icyo nagira gute naziraga ntazi. Ba muri ubwo buzima bumaramo imyaka itari mikeya, ariko igihe kiragera Yesu arampamagara. Amen. Yesu ampamagaye ambwira ijambo rikomeye, arambwira ngo nzakugirira neza. Haleluya. Arambwira ngo nzabana nawe. Ariko se byagenze gute? Tega amatwi wumva aka kantu ushobora gusanga nawe ari cyo uzira. Yampamagaye ku itariki 30 z'ukwezi kwa 12/2009, nuko arangije arambwira ngo ihano nkorere. Mwana iravuga, ihano ugira ute nkorere. Byatangiye mba ku Gisenyi, bacengezi baradufashe mpiri, baducukurira imyobo. Twari abahungu 4, baducukuriye imyobo, ariko ntago baducukuriye, nitwe twicukuriraga. Uwa mbere aracukura, bamushyiramo bamukubita isasu. Uwa kabiri aramutaba, uwa gatatu nawe aricukurira, arangije aryamamo bamukubita irindi, shiraho agataka. Uwa gatatu aricukurira, arangije batiryama, araryama, nawe bamukubita irindi, shiraho agataka. Ndangije ndicukurira sasa. Aho niho naboneye Imana. Ndacukura, barababwira ngo mukorere Imana, mukaza mukururuka. Bababwira ngo mukorere Imana, bati baraturusha. Nabonye aho bategeka muri 0 minute umwobo ukabura wujuje, kandi ari wo bari buguhambemo. Icyo bavuze ukagikorana imbaraga nyinshi. Ariko Imana irabahamagara ngo nimuze mbagirire neza, mutereka wa Mana we. Ayiwe data kiriho, hari umugani yigeza ncira, zawubacira ngarutse, kandi ntawe uca umugani butarira. Ariko amagambo abanza aravuga ngo utazi ikimuhatsa agira ute. Urakoze cyane. Naka gasura ni Yesu. Uruhanga mwese wabashiraho ngo murebe, rwese ruri kuyagarura shashagirana. Nufite wa muruho ntiwabimusomamo kubera amavuta ari aha hantu, utazi ikimuhatse. Hanze abandi bashize, mu minsi yashize higeze habo operation muri reg, bari kugenda bajya mu mazu y'abantu
bareba abantu baba biba umuriro. Bageze haraguru y'uwanjye bataho ni kwa pasiteri nimwikomereze. Yesu yatwubakiye urukuta rw'icyizere. Ariko nigeze mu 2000 data wa twese we n'umunani, munabyibuka biwacu hari igihe higeze haba ikibazo cyo kwiba insinga izizana amashanyarazi mu mago y'abantu. Igihe kimwe ngo bavumbura umuntu gashirwe, bavumbuye umuntu gashirwe ngo kari akagabo kagufiya. Irondo ryose riti nta kandi kagabo kagufi gakora amashanyarazi, nimumanuke muje kwa Gasongo. Mwumva ukuntu Imana irindira umuntu no mu byaha. Diakoni witwa Bitonda yari yampaye 5,000 ngo mukorere radio. 5,000 mbangiye kubisambanira uwo mugoroba babirira ubuntu. Bamaze kubirira ubuntu ndataha. Ngeze mu rugo njyama kare n'umubabaro. Muruko kujyama n'umubabaro. Bibaye nka saa 4 numva irondo rirahageze. Baranyinguza ndakingura. Bambaza ijambo rimwe ngo watashye sangahe. Ni saa 2 nari ngeze mu rugo. Bati mukate twigendere ntabwo ari we. Havamo mwaraza ati rero tutagusiga mu cyaragati gashirwe bibye isinga. Umuntu twavumbuye yari umugabo mugufi. Baravuga ngo nta wundi ukora amashanyarazi uretse Gasongo. Ubwo iyo y'amafaranga batayirira ubuntu siyo nari kuba naraye. Ubwo sinari kuvuvunyuka yo mu cyakare ngasanga irondo rintegerereje mu rugo. Ubwo nari kugikizwa n'iki? Y'amafaranga nubwo bayajyanye ariko hari ikimana yakurinze. Esashim. Uyu mugabo iradi yarangije arayibika ahantu. Nayikoze 2011 maze gukizwa. Baroko mujye mwihangana. Uwo mugabo namusomyemo imbuto yo kwihangana. Arampamagara ngo nje kumuregerera antene ya televiziyo. Ngezeyo sanga ya radio naririye PS igize ute inaracyantegereje. Ntiwambereza iradio nkajya kuyikora se ko ya PS nayibonye. Yesu rero arwana bucece. Cica cyanyu akabaye kose muri gushaka kubirasoreza ku kagari. Reka da. Abarokore bafite Yesu barwanirira kandi ubishyuriza. Have wikwirwa uraje kumurega. Uyu mwami twizeye azakwishyuriza. Imana ihimbazwe. Hanyuma ndacukura wa mwobo. Aho niho numviye ijwi ry'Imana. Haleluya. Ndangije gucukura. Ndamanuka tijyamo. Njyamo mvuga ijambo rimwe rivuga ngo Mana uramutse nkuye aha hantu. Ariko umuntu utavuga uriya bya bindi mujya gusenga ukavuga amagambo menshi abatari yashira ivuga. Hana tugezeyo ni uzabitubwira. Kwigisakuza biba bitarajyamo. Hana igihe kigeze ngo yabumburaga umunwa gusa. Ariko ijuru rikumva icyavuze. Nanjye ndimo ndavuga ngo Mana nkuye aha hantu nazagukorera. Ariko nta mbaraga zo kwiringira ko nahava ndi kureba ibituro bitatu ruhande rwanjye. Hanyuma numva ijuru riramanutse ritangiye imirimo. Umwami ahimbazwe. Rimanukira muri uwo mugabo. Numva arambajije ngo urumva ukwiyemo neza? Ndamubwira nti ntabwo umutwe umeze neza. Ati cukura rero umere neza. Uramera neza se ngo igikanu kitavunika? Yesu arakora abakozi b'Imana. Turavuga umugabo twabonye. Fata isuka nakubise 3 ndayirambika. Negura igitiyo natiye rimwe gusa. Numva isasu riravuze. Bona wa mugabo waturasaga na waguyemo baramurasha. Bagenzi be bari bicaye ku ruhande baraturimbuka bariruka. Nanjye mvamo niruka mbakurikiye. Ngeze hepfo. Haleluya. Ngeze hepfo. Nibwo Yesu yampamagaye. Ampamagara mu izina. Aravuga ngo uri kujya he? Ndi guhunga. Uri guhunga iki se? Nabicanye. Bari hehe se? Ntibari hano imbere. None se kuri kugendana nabo? Ntariko hari uwari urashe ngo uramuze ni ntago muzi. Atesa abo uri kugendana sibo bicanye ni nibo. Atesa nibageraho batuje biragenda gute ntibarandya ni muzima. Nuko ndahindukira ndazamuka. Haleluya. Ndazamuka ndagenda njya ahantu hari defense y'abasirikare b'ingabo z'u Rwanda. Barandokora da baho. N'ubu ndiho. Ntaho nari kuja rero ntaraza kugira ngo tuganire. Amen. Hanyuma rero Yesu ampamagaye
kuri ya tariki nababwiye, yohereza umukecuru araza arambwira ngo Imana yambwiye ngo ihano yikorere. Ndamubwira ni mukecuru, ngiye mfite akazi, ndi umutekinisiye, ngiye mfite ibyo nkora, ugenda ubwira iyo Mana ko ngiye mfite akazi nta kibazo mfite. Ayiwe, mbega barokore bo muri iyi minsi y'umugoroba ushize impumu. Wa muntu wavugaga ngo havuye yagira ute? Yayikorera. Umukecuru arangije arambwira ngo Imana atondeka impfu zigera mu 9 zikurikiranye zari zifite imbaraga, Imana yandokoye, asoreza kuri urwo. Mwumva ukuntu Imana ari umukozi w'umuhanga. Arangije arabisobanura, hanyuma asobanura n'ukuntu navuye mu mwobo nkiruka. Hanyuma avuga mu ijwi ryamamagaye rimbwira ngo urajya hehe. Avuga numva niryajwe neza, ariko uwo muntu umenya ari marayika yari yantumyeho, kuko yavuze muri ryajwi neza ryampamagaye. Yarangije kubivuga agasigara narindi kunywa kaguye hasi, sinamenye igihe kigwishirize. Ayiwe, nwarikeya, Yesu aragushaka kandi numva nagusengera uyu mugoroba. Ibyo urimo bizarangira, ibyo bigushuka twe twabibanjemo. Wowe uranywa kasurudu wiringu wabemeje, urambara bodaboda ngo nawe uri umusitari, uri kwambara ipantaro ya 900 ukayambarira munsi y'ikibuno. Zamura ipantaro, ibyo twabikoze mbere yawe. Zamura ipantaro musore, wowe wigeze unywera 400. Saa yuba wakaratiye hariya baguhembye mu buzamu aho urarira. None nawe nguri igitangaza ni Yesu. Ndumva nifuza ko wakwizera uwo wenyine, ibindi byose bizarangira. Kandi ari hafi gucyura itorero. Ubaye umunyabwenge umugoroba wareka tukagusengera. Avuze muri ryajwi itabi ririgwisha. Ndangije ndamubaza nese mukecuru burya wari uhari? Arambwira ngo nge sinari impari, yantumye yo yari ihari. None se mbigenze gute? Arambwira ngo pfukama ngusengere. Ubwa mbere basengeye muri kabari, maze gukizwa, maze kubatizwa. Iyo kabari Yesu yampamagariyemo nimwo twakoreye igiterane. Bwira mwarimu wo tuyoboraga Deo nti hari ahantu hamariye amafaranga, unyemerere tugende makorera igiterane bwa nyuma. Mbabwira ngo ayo mwanyweye mwarayanyweye, ubu Yesu arankoye aranjyanye. Mwarimu Deo arabinyemerera, aramanuka aramperekeza, niho mama Sheba yakirijwe. Ikabari yo kwa masista. Tuvuga Imana, nsezera kubo twasangiraga. Ndimundagiye ngiye gukorera Imana. Ariko se byagenze gute kugira ngo bize kugerwaho? Amaze kumpamagara gutyo, mvuganye n'uwo mukecuru amaze kunsengera, nabuza amahoro yo mu mutima. Ikintu cyose nkozeho kikambwira ngo ihano ukorera Imana. Kandi ubwo nari umurejiyo, ndi n'umukarismatike, nari vice perezida wa Kristo wa korali yitwa Kristo Umwami. Ntabwo ibyo byose byabaga ntaba mu rusengero. Reka da, kuba mu rusengero ni kimwe, ariko no kuba muri Kristo Yesu ni ikindi. Umwami adufashe kandi atugirire neza. Nuko mba numva mbuza amahoro, nzengerera mu mujyi iryo joro ryose. Ndamanuka mbongeze ku rusengero rwa Pantekote, numva bari kwizihiza Imana yabo, bari guhimbaza Imana. Hari mu giterane bayitegura gusoreza umwaka mu rusengero. Mba ninjiyemo, baririmbyi we mujye muraririmbira mu kuri no mu mwuka. Burya mubwiriza ababazi n'abatabazi, n'abahisi n'abagenzi baba bumva ubutumwa bwanyu. Korari ririmbye nkumva ningibwira, baravuga uzageza he wa munyabyaha we, nushaka uza wihana udasigara. Barangije kuvuga ijambo sinamenye igihe nagereye imbere, barasengera iryo joro. Nuko ndataha numva muri ngewe hari ikintu gikoretse, ariko bukeye nsubira kunywa. Kusetsi si wowe ntuyinywa kandi wari nango nanjye sinari nakabatijwe. Subirayo. Mvuyeyo kuwa kane marayika atijya mu materaniro. Njya mu materaniro barigisha, numva ninjye bigishije. Bahamagaye batsinzwa, ndagenda barasengera. Bugorobye icyo naziraga kitireba, hugura agatabi ntiwararuta, nkoye agatabi ntiwabona ibitotsi. Agatabi njya kukagura. Mu gitondo njya muri burakeye barigisha, numva ninjye babwirije. Bahamagaye bihana ndaza, barasengera.
nuko mvuye aho ngaho ati ntiwabona ibitotsi utanyweye agacupa. Mbega umurokoro bivangavanga, mbega akaga, mbega igihombo. Ku wundi wa kane baransengera, ku kindi cyumweru bansengeye, umukecuru umwe utareba neza haraza arambwira ati wowe rero warihannye ntukongere kwihana. Ariko ngewe umutima ukinyemeza ko ntari nagira ute ntarihana. Mu gihe isi ibona ko wihannye, ariko Imana ibibona utari wihana. Birakura bimara amezi 4, bimara 5, ubu tuba twababatije. Mu mezi 5 nari ndi kwitwa pasiteri, nari naraguze na Bibiliya nshya n'indirimbo nshya. Mpura n'akaga yewe murokore wishushanya, ariko nawe ntitwakurenganya, hari icyo waziraga. Ariko uyu mugoroba uracyumvisha nutaha ibiganza by'abatambyi bitakugiyeho. Umwami adufashe kandi atugirire neza. Umugoroba umwe afite 9,000 tuvuye mu iteraniro. Dayimoni ati reba aho ugura agatabi ntabwo wabibasha. Ndamanuka njya mu rubyiniro niyenda hitaruye urusengero, ndasanga bataramenya ko nakijijwe. Ngezeyo mpingukira kwa Minyoni madamu wa Rufose Gitifu, aravuga ati gaso twumvisha amakuru yawe ko wakijijwe n'ukuri, duhereza Yesu icyubahiro. Ahantu ndacyahaguze itabi. Niki gituma umurokora ava ahangaha akajya gusambanira igoma, niki gituma ava ahangaha akajya Butare kandi aha hepfo hari ibihuru, ariko kubera azi ko n'ibihuru byaho bimuzi akamara umutungo w'urugo akigira kure. Yesu aragushaka nawe nubwo umaze iminsi mu itorero. Hari icyo uzira. Nigeze mvi nahanja kugura itabi ku Kimihurura, mvi wacu Byumba njya kugura itabi Kimihurura. Ngeze Nyabugogo nabona abadamu biteze ntaba baje kubwiriza iwacu. Reka nigira imbere nzamuka Umuhima, aho ngiye kwinjira nabona umuntu wambaye costume n'uyu washobora gusanga yarabwirije iwacu aranze. Ndaminuka ngera Kimihurura. Uzi icyo uzira ukuntu gifite imbaraga. Haleluya. Ndimo ngera ku musozi, uwo mudamu arambwira ati twumvishe ibyawe turavuga ngo Imana ifite imbaraga, Imana yaguhaye agakiza ntawe itazaga, ni mumpe papiye mushwari. Ndamanuka ku bitaro, ndaharaho inkuru ntirahagera. Mpageze butike ninjiyemo ngo ayiwe ngo ku izina rya Patiri na Mwana na Roho Mutagatifu, ngo Gasongo we ngo inkuru yawe yatugezeho ko wakiriye Yesu. Nibyo koko, ni mumpe amazi yo kunywa, kandi mu buzima bwanjye sinjyanywa amazi, nyanyweshwa n'ibibazo gusa. Ubundi mada hari icyo umugabo wawe azira, urakwiriye guhaguruka ugahagarara ukabohoza ibyawe Satani ari kukunyaga. Ndamanuka njya ku Mukeri, ngezeyo sanga abahungu basinze, nahangaha basinze nibaramenya reka ninjiremo. Nyinjira barafata baranterura ngo pasite ngo twamenye ko wakijijwe jamaa, ngo watwingingiye Imana yawe ko turuhiye nahangaha. Ndimumpa yashije nkavayo ntanda nkuyeyo wa Mana we, uzahita umpa n'imbaraga ngira ute mbivemo. Mbesiri cupa nibarizana nkabona ndirishikiri wa Mana. Ayiwe ukeneye kuja imbere muri Yesu kandi ntutahe tutagusenge. Kumbi yo mayibobe maze iminsi mu masengesho, Imana yibwira ngo ndaje nkugaburire mwana wanjye ibyo abantu bishushanya mu murimo wanjye. Muhereza inota arayigendana. Saa moya, saa 2, saa 3, saa 4, saa 4 zigeze, ndavuga nti uyu mwana ntabwo yari yava hirya. Ndagenda mbajije François arambwira ngo hano ntabwo ari mu ngangi, ntabwo ariho babariza mayibobo. Nuko mbinga amabinga ndataha, habe na fanta nanyweyemo, genda ngura amazi nyata mu nzira, ngura papiye mushwari nzijugwanya. Hanyuma ya nyuma mayibobo birayajyanye. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagire icyabasha kugira ute kumara umubabaro, ariko ndashimira umusaraba. Amen. Ndashimira nayamva nziza, ariko cyane cyane turashimira umwami Yesu uri hejuru ya byose. Imana ibona ko ndushye kandi nduhiye mu rusengero. Turakaga abantu bafite kubona umuntu aruhiye aho abandi baruhukira ni ishyano. Kangasubiremo mukumve, kubona umuntu aruhiye aho abandi bagize ute baruhukiye nakaga. Imana irabibona ko ngiye kugwa mu nzira, ko ngiye kugwaho abandi baruhukiye. Yohereza umugabo yaturutse inaha i Musanze, araza arabwiriza iwacu, arabwiriza. Agiye gusoza asanga aho nicaye
arambwira ngo ibihanga bibiri byajya mu nkono imwe musore, ntago byajyamo. Ati bibaye ngombwa ko umuntu abiteka nubwo yateka ku mashyiga abiri. Ati none ubwo amakara uzagabonagamwa iteraniro nta numwe wigeze abyumva. Kumva ayo makara ni atike ntegesha ngiye kugura itabi kimuhurura kandi byumba ari huzuye. Ni kwa kundi nafataga igikapu nkajya kurangura byeri ku gaseke kandi mu mujyi wa byumba zihuzuye. Ayo ni ya makara yagendaga yo guteka inkono zingahe? Ebyiri. Ati pfukama ngo usengere. Yo teranira abantu bari baririmo, nawe wari uririmo. Mubyeyi ndibuka hari umupasitori witwa Yasenta, uramwibuka? Nuko baransengera bandambikaho ibiganza. Uwo mupasitori ahantu yashize ikiganza na n'uyu munsi iyo shizeho icyangwe ndi gukaraba harambabaza, wagira ngo ni pasi ishyushye bometseho. Ariko ibyo biganza turabikeneye bashumba. Inyuma yanyaho hari abantu baruhiye aho baruhukira, bakeneye ibiganza byanyu. Yamaze kunsengera hita huza connection n'ijuru. Hari icyumba cyabaga ahantu bita mu Gasharo, habagamo umukecuru twaziranaga urunuka, ariko numva mise mubabarira. Ndamuhamagara ni mukecuru muraho? Aturaho mwana wanje. Ese muracyasenga kuwa kane? Atubu dusigaye dusenga kuwa gatanu. Ndumva ejo nshaka kubasura. Kumbe mumve bakozi bima, mfite mwishywa wanjye wandebaga umuruho mfite, ubu narakubiswe we, nataye agaciro mwisi we. Bigeze bancisha mu mujyi wa Byumba nambaye amapingu ngo nafashe umuyaya w'abandi, umutekinisi y'akarere kose kemeraga. Ya mbega umuntu wamwaye, ariko turashimira Yesu kuraho icyo gisebo cyose akaduhesha agaciro. Umuhereza icyubahiro. Bukeye njyayo, ngeze ku irembo sanga batangiye. Pfukamaho ndavuga ngo wa mana we, iki cyumba barakimbwiye ko iyo winjiyemo ibyaha byose wakoze bahita babimenya, none bimbabaririra aha ntibabibone. Wowe si uko wihannye ukazarenga umutarudo irarora. Ndinjira nzi ko batari bugira ute, batari bubibone. Tugezemo batangira kwihana. Uwa mbere ati Imana inyeze ubwibone, undi ati Imana imbabarire urukundo ruke nkakabika, undi ati Imana imbabarire inda nini nkakabika, undi ati Imana imbabarire kutoga nkakabika, undi ati Imana imbabarire amaso maremare nkakabika. Bangezeho ni nanjye Imana imbabarire kwimika inda, nzi n'icyo bisobanura. Baragowe abanyabyaha banze kubireka. Imana imbabarire urukundo ruke, ubundi se n'urutari ruke rwo ndarugira. Nuko ndaceceka. Cecetse umukecuru umwe arahigima hariya mu nguni, undi arahigima hariya. Umugabo wari ku rugi ati ndebye asanga bangose. Ndumva twasenga Imana tukagira ibyana by'ingunzu tugotera hano. Aleluya. Bya bindi byose nabwiye Imana ngo ntibibereke babivuga hadasigaye na kimwe. Napfukama baransengera. Ikintu cyambabaje mvuye aho natsimbuye ibirenge njya kubisubiramo, kubera ko hari icyo nagira gute nawe nicyo uzira. Kuwa gatanu ngarutse batongera ububyihane, ndabyihana. Icyatangaje nuko natsimbuye ibirenge bisubiramo. Vuga ngo wavuye kure Gasongo. Ku munsi wa gatatu abadayimoni baturamenye ntiwongere kwihana, ntago byakunda. Mpageze barihana koko nanga kwihana. Hanyuma wa mukecuru ati hane n'ubusambanyi, undi mukecuru ati ubushize yarabwihanye. Dayimoni ati ntiwumva ko bakuvuganiye uru rugendo, ariko twakura hehe umuntu umeze nka Yozefu ko dufite byinshi biri kuducanga bitapfa gucangurwa n'uwari we wese. Umwe ati ubushize yageze ute, yarihane. Undi ati ndavuze ngo niyihane. Uko yabaye umukecuru umunyamahane bari bamucecekesheje, nge nkabyungukiramo ariko nkabipfiramo. Araka yarahaguruka ariko kumuvugira cyane ni munyari wowe musambana. Undi ati reka da, ntiyongera kuvuga. Bonye ko abakecuru bagiye kurwana ndapfukama, Imana imbabarire. Ati niko Gaso, ati nakuvugiraga warongeye koko ni, ati dore uko kimeze.
nuko bahagurukira icyarimwe n'ifuhe n'umubabaro baransengera. Yesu ashimwe cyane. Aho hantu nahakuye imbaraga. Buriya mujye mureka babasengere. Ikibishe nuko mutemera intege nke zanyu, kandi Imana iha abantu imbaraga bagaragaye nk'abanyantege nke. Bansengeye mva aho ngaho mvuga ngo Mana, ni gute nazajya mvuga neza nk'uko abandi bavuga neza? Kumbe ndimo ndasaba imbaraga ntabizi. Muri icyo cyumweru Imana impa imbaraga, ubundi ndakanika. Nta muntu nongeye kuvugana nawe amagambo abiri, nari namaze kumenya ko amagambo menshi avamo ibicumuro. Iyo mvugishaga byinshi nahitaga ngucika nkitahira. Aya masaha nabaga nageze mu buriri. Nakorera 1000 ngahita mfata igare nkafata 100 nkamanuka ngashyira amakerere ku biro bya paruwasi. Namaze kumenya ko kurya icyacumi ari iki? Ari icyaha. Icyumweru gishira nta cyaha mfite. Ndamanuka tugiye gusenga, ngeze ku muryango abadayimoni bati nutihana barakwica. Nti nibyo koko. Umve bwana mugakiza, nyamara dukeneye, nyamara mukeneye kwigishwa, mukeneye gukura mu buryo bw'iki? Umwuka. Umuntu abarampamagaye nanga kumwitaba. Ni nta cyaka karoroshye, ni hanaka nta kibazo. Ndinjira. Iyo tujya ni kure, umva akakantu. Ndinjira baturihana, nanjye bangezeho mvuga ibyaha 2. Imana imbabarire ko ndi umunyabyaha. Icyo ni icyambere. Cya kabiri, Imana imbabarire yuko hari umuntu wamamagaye sinamwitaba. Bati Imana ikubabarire. Haleluya. Numva umutima utangiye gucya. Mu mwanya rero twarangizaga kwihana, twarasengaga tugahimbaza Imana. Bahimbaje Imana, wa mukecuru arazamuka arongera aramanuka aravuga ngo ngo murabona ariko si mwese. Ubwo ninjye bahitaga bareba. Buriya ntukavuge ngo bakugendaho, hari impamvu ishobora gutuma bakugendaho. Ushobora kuba ari wowe waharuye umuhanda munini bacamo bakugendaho. Reba icyo wabuzira. Ni kontrole isanga ntacyo mfite. Umukecuru avuga ngo Imana irambwiye ngo muri mwe hari umuntu wariganije imyaka. Ngira ngo ni imyaka y'amasaka n'ibishyimbo. Nubwo niba ari abakecuru b'ibishyimbo by'abagabo n'amasaka. Arongera arazuzwa aravuga ngo nubwo muri kuvuga kandi nta wavuze. Kumbira reba no mu mitima. Ati nubwo muvuga ngo ni imyaka yo mu murima siyo, ni umuntu wariganije imyaka ye y'amavuko. Mu ijuru tujya ni kure mwabarokore mwe. Munyumve neza. Mu ijuru tujya ni kure. Avuze ati uwo muntu indangamuntu irimo imyaka itangana n'iyo afite. Nsanga ni njyewe. Umundangamuntu yanjye handitsemo ko navutse muri 83, ariko navutse muri 78. Muramenye ntimwishuke, muramenye ntimuyobe. Iyi Mana ntinegurizwa izuru, icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Kandi wishyize ku rutonde rw'abajyayo, wowe ntiwayigabanije. Nangwa nanjye nayigabanije mfite ubwoba bwo kutagira amafaranga. Ubwo nageze mu rugo rero barambwira ngo uyu muntu agiye gufata indangamuntu yararengeje imyaka, bamuca amande y'amafaranga 500. Ntayo nari mfite. Ndavuga nti byiza rero nubwo nari nagatoya, abagiye kuzifata banansumba uburebure. Nuko mbihishamo imyaka ndayikimbura, bampa indangamuntu nditahira. Ibyo byabaye ryari? Ibyo bintu byabaye muri 99. Imana irabizigama ibinyishyuza 2010 nakiriye agakiza. Naho cyamara imyaka 200 kinara cyari icyaha, Yesu ntazakujyana. Icyo Satani yanacyuriraho akakuzanira umuruho nk'ufite uyu munsi. Dusoza rero, icyo nacyo maze kukihana baransengera Imana. Haleluya. Nuko duhimbaje Imana, numva umunezero nanjye uraje. Numva ndabohotse we. Uziko imigozi myinshi bawoshye abantu ikomoka ku mizi y'ibyaha. Numva umunezero uramfasha. Yesu ashimwe cyane. Turahimbaza Imana, numva biraje. Numva ngize imbaraga, abandi barananirwa ngewe nsigaramo. Geraho numva kwikontorora simbibasha, nkajya numva ibintu biranzamura hejuru, nkajya nzamuka gusa. Ngina nk'amasaha 2. Sinzi ukuntu nagize amahirwe ngo nko mu nguni hariya, maze nguye mu nguni mbona umucyo utamirije mu nzu. Nasetse nkandi masaha 2. Ndangije mbwira uwo mukecuru nti ndumva nezerewe, zana ikibo shyiramo ituro ry'ishimwe. Ibi bintu ngira ngo ndi kubivuga nk'uko ndi kubivuga, kumbe ndi kuvuga mu ndimi. Bumvishe Gasongo avuze mu ndimi wari warananiranye. Iteraniro ryose riraturika ryuzura umwuka wera, burinda budukeraho abantu bavuga mu ndimi. Imana iravuga ngo ubu ndakubohoye mwana wanjye. Haleluya. Tukomera amashyi Yesu.
umva rero icyo uzira. Irangije irababwira ngo iteraniro ry'ubutaha muzarikorera iwabo, ngo kandi muzajyeyo mufite iki? Amasengesho y'iminsi 3 muri mwebwe. Bayatangira kuwa 2, kuwa 3 no kuwa 4, kuwa 5 bagera mu rugo bari kwaka. Twaririmbye indirimbo imwe gusa ivuga ngo nimuze turebe imbere dutegereze igitondo. Imana iti inzu yose irateze, mbambitse imbaraga nimutegure. Kumbe icyo naziraga, kera iwacu baraterekeraga, barabandwaga, ibikoresho byose bakoreshaga byiberaga mu rugo, inzuho tuzinywesha, bya bintu byose byabaga muri za ndaro tubikoresha nk'ibikoresho, ibi bindi biri aho ngaho tubona nta kibazo. Ayiwe, noneho ikintu cyari kibikurusha ibindi ni intebe sogokuruza wo ku gisekuru cya 10 yagendaga araga umwana we. Iyo ntebe bari barayiraze data, iyo natahaga nkayicaraho nubwo mwaba mwasengeye angana iki, nayihagurukagaho ufite icyaka kimeze nk'umuntu wamize ipasi. Ibyo byose Imana bihishuye tumaze kubitwika. Haleluya, haleluya. Imana iravuga ngo mwana wanjye nguhaye umugisha, nguhaye imbaraga, uretse no gusengerwa nguhaye n'imbaraga zo gusengera abandi. Dukomere Yesu amashyi. Ijambo rya nyuma, barataha nanjye ndaryama. Haza umugabo noneho ampagarara imbere, noneho ndamubona avuze, numva ni muri rya jwi ryankijije cyanjye. Arambwira ngo wahawe imbaraga zo gusengera abandi. Ntego ati buzasengera n'abajura? Nti rwose. Ati ukitunze ibintu by'abandi wibye? Ubwo nari mfite amacupa nibye mu makabari, resitora najyaga kwa Kamideni bakarinyima, nahitaga mba umuyoboke wayo. Ubwo warangara isahane nkayitahana, amafoke nkayakwiba, narakwibaga mpaka nguhombeje kubera ko wanyimye ideni. Amacupa yo mu makabari nari narayamaze, nuko mu gitondo ibintu by'abandi byose ndatirura. Nuko Imana irambwira ngo jyana n'ikiringiti cy'abandi. Naryamaga mu kiringiti nibye muri CHK, nuko ikiringiti ndakimesa mu gitondo ndatirura nkijyana CHK. Wowe wakijijwe ute? Mvuye CHK iryo joro Imana iti hari amafaranga 50 wambuye ku bwiherero Nyabugogo. Ese kuki utanyibukije ngo nyasigeyo? Imana iti ibi bintu ntabwo wabikoreye umunsi umwe. Rero muzasome neza Bibiliya, aho Akane yaturiye muzarebe hazaga umuryango ukwawo, umuntu kwe, umuryango kwe. Yesu ashimwe. Nuko ndagenda ngiye kwishyura igiceri cya senkani, ntegesha 2,200 ngiye kwishyura senkani. Mvuye Imana irambwira ngo nguhaye imbaraga kandi nkugiriye neza. Ubu nguhaye imiryango, ubu baye umwana wanjye, nzakumenyekanisha, ntuzongera kwigunga ukundi, nzanagukorera ubukwe. Ninjye wa mbere mu muryango mvukamo wakoze mariage. Hari impamvu rero iwanyu mwishingira. Ni iki cyatumye ababizi rero bwari bupfuye, ni bya bintu biba bikitugendagendaho. Ariko twasenze iminsi 7, Imana yavuga ngo n'uyu mugozi wari warasigaye ushaka kumera ngize ute ndawuciye. Hari impamvu rero abana bawe bose bishingira. Hari ikintu mwicariye iwanyu. Ndumva soje, reka nsubikira aha dusenga Imana. Usanze wowe ntacyo uzira, hari impamvu rero ituma uba mu buzima nk'ubu. Ariko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo ababaye icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Ndumva ashaka gusengera abantu babiri. Umuntu uhora agaragurika mu byaha yongera bisubiramo, agwa bamwakira. Haguruka tugusengera Imana. N'umuntu wumva hari icyo yumvishe akumva ashatse kwizera umwami Yesu, nahaguruke nawe tumusengera Imana. Ubwo wabatizwa ariko ibyaha bihora bikwizingiyeho, nawe ndakwinginga ngo tambukuze. Abatangi bakurambikaho ikiganza, manukuze ma, ngwino musore, manukuze tukwingingira Imana madamaze. Ibi bintu ndubikinishe, ibi niho imbaraga z'abera zikomoka, niho honyine wakura gutandukana na karande uvukamo. Ngwino tugusengera Imana. Nyarukuze, ngwino ukize amagara yawe pe. Ngwino Imana iguha amahoro, ngwino iguhe kubaho, ngwino ikubohore, ngwino ikunge n'ijuru, ngwino ikuremere ibyo utigeze, ngwino igukureho urupfu. Uhora urota wapfuye, urota biwanyu bapfuye,
urota uragenda mu irimbi ni karande z'iwanyu nawe ziri kuguhiga, urota uri kugwa mu rwobo rurerure, dore urota uri kurya inyama mbisi. Izi nzozi z'abadayimoni icyazi gukuraho nuko baza ukihana tukagusengera, Yesu akazakujyana mu ijuru. Ngwino ari ushaka kwakira Yesu, ari nuzi ko atamufite kandi yarabatijwe aba mu itorero, ari n'uyuhora ugwa bakamwakira akagwa. Icyizere niwe wenyine ubasha kwihanganira icyaha, niwe wenyine ubasha gutandukana n'igisa n'ikibi cyose. Uramenya aya mahirwe atagucika, iri jwi wumva hari ubwo utazongera kuryumva. Tambuka uze tuguhendahendera Imana. Uyu mugabo wawe uhora ukubwira ngo azakwica, utinjiye muri Yesu ngo kubera umurinzi nuko azakwica, si rimwe si kabiri twumva umugabo wishe umugore. Iyi mvugo iri mu rugo rwawe, udahagurutse ngo ukizwe wakire Yesu nuko azaguhitana. Kandi nawe uhora uravuga iryo jambo ku rurimi rwawe, umenye yuko uri kurarika abadayimoni, nawe uzarimbuka kandi uzagwa muri gereza. Nawe Yesu aragushaka, ngwino nawe tugusengera Imana. Yumva shoje bakoze b'Imana, mwigire hino murambike ibiganza kuri aba bantu, mwigire hino murambike ibiganza kuri aba bantu, mubatandukanye na karande y'abasekuruza. Mwami Imana yongere kubabonekera, ubwiza bw'ijuru bubazeho. Dosiveme urasigaye, nyamara irijwe wumva hari ubwo utazongera kuryumva. Ndakwinginga ngo uyu mwanya utaguhombera. Nyaruka ukize amagara yawe. Mwama dufashe kandi atugirire neza. Izina rye yanyogesheje amara. Tebuka Yesu aragushaka. Mureke uwo nguwo nawaze, murekaze nawe mu bana b'Imana. Yesu yaramupfiriye. Karibu mwene data, tugiye kwa rundi wundi waza ngo tumusengere Imana. Yesu amubature mu bubata bw'ibyaha, amushyire mu rugo rwe rwiza rw'Imana, rw'abana b'Imana, agubwe neza, ajya atarushye. Tugiye kubasengera Imana, ariko nagira ngo musubiremo muri aya magambo. Mwami Yesu, menye ukuri kw'ijambo ryawe ko ari wowe ukiza wenyine. Mfashe icyemezo cyo kuba umwana wawe, maze kwihana ibyaha. Nitwaye nabi, nagenze uko bidakwiriye, ndagusabye ngo umbabarire. Ibyaha byose nakoze ndabyanze, kandi nkurikiye wowe Kristo. Umbera amahoro, umbera umuyobozi, umbera umurengezi mu buzima bwanjye. Ndakwizeye Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Data wa twese mwiza, ibi biganza nibyo turambuye kuri aba bantu bawe. Uyu mwanya tugisenga, dutwikishije ibyaha byose amaraso ya Yesu. Kandi aba bantu bawe Mwami, uyu mwanya tubabohoje Mwami, aho Satani yabagize imbata hose, aho yabajyanye, aho yabazirikiye mu byaha bikomeye bamaze iminsi babamo. Uyu mwanya nubabohore imigozi yose Mwami baboshye, hindura ubuzima bwabo. Turabasengeye mu izina rya Yesu, ubabohore ubusambanyi, ubabohore ibyaha byo kunywa itabi, ubabohore Mwami uburara, ubabohore ibibi byose, ibyo Mwami bibuka n'ibyo batibuka. Uyu mwanya turabasengeye kugira ngo ubakuremo, kandi uyu mwanya Mwami itorero ryose tugukomeye amashyi ku bw'aba bantu. Karande zose zikomoka kuraguza, zikomoka ku busambanyi, zikomoka ku bitega, zikomoka